Bamwe mu bagore bakiri bato twaganiriye baravuga ko nabo ubwabo atari ba miseke igoroye, kuko ngo hari ubwo abagabo baba barashakanye nta mikoro bafite, bigatuma hari abagore bamwe bararuka bakurikiye amafaranga n'ibindi, maze bagaca inyuma abagabo babo kugira ngo bakunde babone ibyo bakeneye. None se niba wenda umugabo wanjye adafite amafaranga ngurira aka gatenge, uriya akaba yafite akakangurira, ndakunda uriya uri kukama. Ayiwe. I wonder. None se wewe nagukunda ngo umpe iki? Ego, ibyo by'amasezerano, amasezerano turayirengagiza iyo byageze aho ngaho. Gasubiremo ako kantu. Amasezerano turayirengagiza iyo byageze aho ngaho. Guhura n'uwo musaza ufite amafaranga, kuko uw'umugabo wenda we ntafite amafaranga nk'ay'uwo musaza, bakajya bibeta ahantu rero. Gasubiremo ako kantu. Umugabo wenda we ntafite amafaranga nk'ay'uwo musaza, bakajya bibeta ahantu rero. Iyo uganiriye na bamwe mu bagabo cyangwa se abagore bo mu murenge wa Mugunga w'akarere ka Gakenke, wumva buri ruhande rushinja urundi mu kuba nyirabayazana ku kijyanye n'ingeso y'ubushoreke ndetse no gucana inyuma bivugwa muri aka gace. Niba twarasezeranye tukambarana iyi mpeta, nkaja ku murenge nkamanika akaboko ngo ndagukunda pe, byose byose, ariko iyo hajemo ubukene hakiyiziramo n'ubukire, ngenda kunda wa mukire weho w'umukene nkwanga. Bahaye ubutamwa biyongereraho na ngenda. Nta mugabo ugifite ijambo, umugabo yabaye roshiye. Ibintu byaradogeye. Ugize ngo iki? Ibintu byaradogeye. Njye niba nta faranga mfite, wowe umugabo urarifite, urampa 500, nuko numa 1000 nguhereze, numa 2000 nguhereze, none. Abagabo bananiranye nabo turahari cyangwa se barahari, ariko noneho n'abagabo nabo bari bakwiye kwimingiramo iki? Agafu. Gasubiremo ako kantu. N'abagabo nabo bari bakwiye kwimingiramo iki? Agafu. Anjye ibyanjye birandangirana. Mani ko nta makuru nari mfite. Ayiwe. Ifu y'ibigori cyangwa imvange mu mpumuro n'uburyohe butagereranywa. Uji tamu ni imbera bose.